Subiza karoti z'abandi mvuye kwiba. Ikigabo nikimfata si ikizamvunira, ariko nkabikeka we. Ejo bundi papa bari bamuvunnye amaguru. Baba we. Nzaba mbarirwa. Ase buriya bagenzi, hari ikintu njya nibaza. Rwa rwana rwanjye nkunda kujyana muri ziriya karoti, hari igihe ruzamfatisha? Aha reka nisubirire njye no kwiba n'udutoki n'inkarishya niho sawa. Nigendere ma. Ariko papa waba urucucu. Gute se mwana wa? Yaraye agukubise, ariko uzabyumva ushaje. Ariko umuntu ntakajya abihorera bamugire ngo si yabavunavuna. Buriya nyoko koko urabona yanshobora mwana wa? Atagushobora? Reba ukuntu yaraye agukubise. Ko namwe muzi gukabya. Buriya turiya tuntu ntitwavuga ngo ni imigeri. Ariko buriya hari ikintu njye kabisa maze iminsi nibaza ukuntu umuntu yibira mu kazi akaza kunywa hano mukamuturaho amagambo, aba aka gacupa konyu katanashinga niko mwandatije mutumye nisesagurira inzoga. Amubwire gati kabi, urwo rutwe rwawe nirutaha rutamenetse umva wenda ubwo uzi ko mushiki wanjye ambeshya. Yumvira ukuntu abantu mubi bigoye. Mushiki wawe wuhe ko nawe uri umukobwa? Nakunyuzamo iki wanjye? Nyuzamo nakuniga gusa. Umva se. Ibishyimbo byanjye ihene zanjye zirabirya. Inzoga yanjye uragira ngo imenekera? Tware yitware, umva nzagukubita kuko uzamenya ku buryo utazongera kunyiba. Ubwa mbere Nkwiba wanyibye. Se nkwiba wogira icyo usiba ubu buyoga bw'ubu ntazi ubudukangisha n'ababanza amagambo. Ubundi wowe urabona undusha iki? Mba nisize nkacya nkanezerwa, ariko we uba usa nk'akavumbura amashyi. Ndabona wisize da. Ese urabona, reba umuntu uvuye mu kazi Ubwo ukuntu aba ihomeke asa neza. Ihomeke cyane. Yego, n'umuntu uvuye mu kazi aba asa neza, warangiza ugatangira kuza umubweyukaho. Utwo tuyoga unyweye ubu natumena kubwo utazongera no kungarukira muri butike. Butike mvura muri butike, simvira mu gihugu, mvira muri butike, simvira mu rwina, mvira mu rwina, simvira mu ruganda. Urumva we, ntukanzane nk'ibyo ngibyo byo gutera iseseme undatisha, kuko nanjye buriya se umuhungu wanjye ubu buyoga bw'ubu ntazi nibwo atakenga ukayazana ibyo rero kundatisha. Ahe, nashaka bwenge. Nimba uvuze ati mvira muri butike simvira mu gihugu, nanjye mvira muri butike di. Genda, umugore wawe yarambwiye ahubwo nutaha urwo rutwe ararusatura. Umva, yambwiye ati uraguma hanze. Nimpaguka se ni umugabo wawe uraba ahagumye, cyangwa uriya mugore nkoraho rimwe akaba arabweyutse niwe wavuga ngo niwe mugore? Cyokora unoze yanyu muri ibishegabo. N'iyi nzoga yawe sinaba nkinyweye, nta n'undi buze kukwishyura. Kanigendere, kanigendere. Umva, uragera ku muryango, umva ndahita nkukubitirayo, urataha uri kugenda ngo.